Aisha ni intwari cyane intwari y'umuryango cyane pe niwe muntu mu muryango ugiye kurangiza kaminuza y'amashyi abayitanze niwe muntu mu muryango kwiga bya cyunani nanjye nibereye umusinzi njya ngo mu by'ubuhanzi ngo mu by'ubuhanzi ngo nitwaga yanga niga umurwa mukuru igihugu cya Madagascar nuwe mae nkikibaye kigo ry'inoneho walaye meze neza shimbuze nizere ko mwanyweye mwariye mwahaze ahubwo cheers umuryango wacu nta kintu kibuzemo umukobwa wacu nta cyabuze nini nyoza kumwe ari afite ubwenge nako niko dufite n'ibintu twaramwigishije ngira ngo muramuzi cyane Aisha ni intwari cyane intwari y'umuryango cyane pe niwe muntu mu muryango ugiye kurangiza kaminuza y'amashyi abayitanze niwe muntu mu muryango kwiga bya cyunani nanjye nibereye umusinzi njya ngo mu by'ubuhanzi ngo nitwaga yanga niga mbakubita kaperasi ngo ya niga everybody wanna see like ya niga everybody wanna do like ya niga she love girl he love girl they love him yo I'm ya niga it's your boy Danizo ni ukuvuga ngo kuririmba nabi ntawe bibura kuko iyo ufite impano urayisohora nawe se impano yawe ngimana yanjye nayo simba haya kapera se cyako zatu mu mwana atarira mu mwana atarira ahubwo yatarira nje muri cyo cyita comedy musical comedy musical cyane gitunze abantu bese bara ba Kevin ati se twirwa na comedy musical yakwirukana inyoni mu masaka kabisa ukuteye nukusa nje birangaragura je suis vraiment vous d'etwa ayo maso yawe nje ni wo wareba urukundo wampaye runera kwifuza kandi sinicuza sasa ubu dutegereje umugeni mushyashya buri wese afite wava muri telefone mukobwa kumva amawayizi aribyo mbabwira si wanyweye si wariye ariko ko mutanywara munywe ese ntabwo barasoza graduation ngo aze ko ndabona oya ni ukuvuga ngo graduation ni baratinda umukobwa ntimubuze mumaze gusinapinga kurya amafoto kwifatanya n'abandi inshuti zabwo ariko agomba gutaha so rero buri wese afite gift wenda ashaka kugenera umukobwa wacu ariko twavuganye mukanjye kumbwira ko ari kuza yari kuza ufite igihumbi nagira ngo nagira ati mwakirane ubwuzu ijambo avuga tumuhe impundu n'amashyi kuko yakoze igikorwa cya kigabo ntugire ikibazo natwe niyo mpamvu turi hano izi saha niyo mpamvu ubona tugurobesha hano nyine kumva aguhamagaye se ni umuhamagaye se siwe niwe oke ubu ageze kuri gate rero kajye kumukingurira ubundi aze turebe ko yego kangende muzanye ya mwana yaragerageje kwiga muri iyi minsi nyabyo birakorora ari hatari byo noneho ibaze ko yajyaga ampamagara agiye ku ishuri ambwira ati ngiye ku ishuri ari mu mvura yataje urumva akavuga ati ngiye ndemera ngiye kwiga mu mvura imvura imwe y'amahindu umugeni yaje congratulations rero nagira ngo buri wese agire icyo atangaza kuri umunsi wa Aisha n'inshuti ye dore kuri Eric igihe cyo utangaza congratulation celebration jojo na mbere yishimo mu mpera amashyi njya mbona abakobwa basinapinga ukabona nibyo bawugiyemo ariko Aisha mwongere mu mpera amashyi Aisha mwana wacu mukobwa wacu ntabwo kuri uyu munsi nubwo turi abakene turi abashomeri nkemere ibihumbi 10 warakoze waduhesheje ishema kabisa yarakoze cyane Eric reka Alice nawe agire icyo abivugaho kuri graduation y'umukobwa wacu sha nyine barakoze turishimye kuba turi hano kubwaisha nda warabizi ko turi inshuti guhera mu bwana bwacu gusa yateye intambwe ngewe nda nubwo bitakunze ariko ejo bizakunda Aisha rero
congratulations ndabizi turi inshuti gwera kera ndagukunda nkwemereye agasenkani ejo amashyi keza nawe yafatiraho akagira ikintu abivugaho keza ijambo ni iryawe murakoze kinavuga cya mbere nuko nishimiye uyu munsi kubera ko kuba umuvandimwe yabashe kugarucuwetinga njye ndacyari hasi murabizi ndacyari kwiga gusa biri gutanga icyizere yuko nanjye ejo cyangwa ejo bundi hari aho nagera sorera umuvandimwe warakoze kwiga akoze gutanga icyizere cy'ejo hazaza ubu ngubu rero muzajya umfasha mu masomo anyways urabizi ngende murumuna wawe nta kintu kigenze reka kwiziga mu magambo uvuga icyo utanga kuvuga amagambo menshi vuga icyo witanga kugira ngo ibintu bigende neza vuga icyo witanga oya nta kibazo Dani sasa nakubeshya ariko muvandi ngiye nkwemereye 30 wow niwe mukobwa murakoze kumpa ijambo twahuri hano twese ntabwo twibwiranye ariko ngiye nyine ndishere wayisha so ndakeka rero ko kuba umuhungu bagiye kurangiza arashoje amashuri ubu ngubu turi gupanga imishinga myinshi ariko ubu ngubu tujye gukurikizaho ubukwe uretse gato wowe ufite nyungu ubukwe nani kuva ryari uri sheri w'uyu nguyu njye naritanze mfata amafaranga yanjye nakwishyurira kugeza ubwo usoje none ngo yingegereje kwicara hano ngo mufite ubukwe subiramo ngo mufite iki ngo mufite ubuki we nayisha bisubiramo niba uri serija kuko ngo mufite iki wambwiye ko ngo yagendaga mu mvura ukagira ngo ugere ngo moto nayo natumaga ayiteka ntabwo naje hano guterana amagambo n'iyi ngegero ntabwo nzi nanjye sinkuzi twubahane mwishyuye urinde wowe urabona nicaye kuri uru ruhande ukagira ngo ni ibintu byikoze gutyo kuko utaje ngo wicara hano niba waruzi kuri serije Nawe turabipfa. Ubundi bakwitana. Aisha ni urarundo. Iyi nzoga umenye urayishyura wowe. Ishyura n'amashagado ngo wishyure amashuri. Wishyure amashuri abantu bahomba n'ingande z'imodoka. Urigura uraza n'umuntu warazuru n'umuntu wamushyira. No, reka nkwereke ikintu ngiye gukora. Ngiye kumuhagurutsa hano mutwara. Ngiye gukora. Nakora mu bibazo nka kwa. Bretse. Ni sori. Aisha ni urarundo. Si nkora iki? Umva. Umva. Ndaba kubita na ubwo mwese. Mwego mugabane amahane murimo ni ukuvuga ngo ibibazo byose mwamufite birakemukira hehe muri sare ahantu tugiye kwiyakira ibi ngibi byari integuza buriya ntabyo ari zenze zihari ntaki tugiye twiyakire hari n'abanyamakuru bategeje umukobwa wacu murabizi ko ari n'icyamamare yatanga na interiviyu tubigende neza akakavuye mu karangira tumanuke umukobwa ajya gutanga interiviyu ubundi muri sare twagiye nizere noneho ko mwatuje bari bafite mujinya bajinyutse bari bafite ijinyori ryajinyurutse ibintu byavuyemo nuvuga ngo wowe nimba warakarashingiye umukobwa wacu ukamwishyurira amashuri watubwira ngo wishyure angahe kugira ngo tumenye ko uyu mukobwa azagira gute uyu muhungu azayakuriha cyangwa umuryango wacu ukayakuriha kuko ufite umukobwa afite mu mutwe huzuye wowe agomba kumurongo naramugurije se ngende nabagurije kumwishyura ishuri ariko ntabwo bivuze ko ari wa mutwari ariko mwagiye mu murenge sababu ntari nabagurije gute urimo urambwira ngo kwishyura Aisha rero nawe uhaguruka ukagira ijambo uvuga nka man of the match se ntanda mpaguruka haguruka murakoze mbere yuko avuga ariko amashyi murakoze cyane rero uburyo neza kandi nyine murakoze kuza mu kintu cyanjye ariko njye ndumva twakwishima kurusha uko twarakara kubera ko iki ni ikirori cyanjye
mugomba kwishima no munsi ibazo bikazaza nyuma nange simubitane n'ibibazo kandi ngomba kwishima ku munsi wanjye si byose rero ibintu by'inkundo bije mahano nawe urabizi mpamvu gukunda n'abasore babiri bibaho ndagukunda n'ubu ndamukunda ariko mukunda nkanjye wese bagukunda nkanjye ariko ngiyeho ku bijyanye no gufata umwanzuro wo tuzabana muri mwese nta n'umuri urashize none urukumva kandi wowe niyo ntabwo twabana nimba warangurije warangurije amafaranga nta makuru ihari yo gusinya yuko umpaye amafaranga ngo tuzabane ntabwo njye nakurikirira amafaranga njye nkurikira urukundo nabana n'uriya kugira ngo mbane nawe nishyuraga umbwira ko tuzabana igipapuro kiri hehe niba warangurije ubundi waranguraga bivuze ngo yanjye urayariye oya nzakwishyura njyewe ariko twakuzanishyura muve muri ibyo hagiye kuza press conference abanyamakuru bagiye ndagiye mwamusiga ibyo byose njya gutanga televiziyo abanyamakuru bari hari barategereje ndatanga amafaranga ndangiza azaga ariko sa tubiganire ejo wajya gutanga iki kiganiro mu cyangwa amafaranga tukere mureke twaba tugiye kubishyikira ukemutse rero ibyo byose ninde ufite ijambo hano wanyweye yanyweye wareye yariye cyangwa ikiganiro mu itangazamakuru bagiye ndi bakubaze baguhate ibibazo usubize ibirori bihagije tujye kuryama dore bwanije abakurikiye Kim TV nizere ko mumeze neza cyane hano turi kumwe n'umukobwa wanyu mukunda cyane muramuzi mwese yitwa Aisha Inkindi Aisha urangije amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza watubwira wize iyi section wize section iyi wize iyi faculty ryo nshaka kuvuga ok nize Ransave muri department ya civil engineering. Aisha watubwira watubwiye kubuze Rand Survey ese iteme ni iki? Iteme ni iki? Bazi rukumba. Iteme ni iki? Ni nk'umuhanda. Ariko ni ahantu hatabashije guca umuhanda ngo ukomeze bashyiraho ibiti kugira ngo mujye mutambuka. Bagenzi banjye babaza. Aisha. Nifuza kukubaza watubwiye yuko ibyo wize ikintu bigiye gufasha igihugu imihanda iki ikintu nifuza kukubaza wowe niki nihe specialite ugiye kuzana ku bintu wize umuntu wese afite specialite niki wumva ugiye gushyiramo njyewe rero iki kibazo nzi ukuntu nakikubaza ariko mu by'ukuri ubundi kenshi rega ibintu bizi nta nubwo ari byo ukora ushobora kuzansanga ndi gucuruza amavuta ushobora kuzansanga nyabwo ndi gucuruza inyanya rero njye ibintu nazana ntabyo kuzana ntabihari ariko ikintu nakora ni ukuza gukora iby'abandi batabashije kongeraho ikintu runaka nimba mugeze ku muhanda uva n'ujya hano njyewe nzataho nambuka njye ku wundi muhanda nzasanga ibyo bakoze nongereho cyangwa mbirengeho mbega nta kidasanzwe ntangirika nkubaze nk'umuntu wize ufite ubumenyi kuri konesanse generale uba warize guhera primeri segonderi ahantu hose ufite ubumenyi umurwa mukuru w'igihugu cya Madagascar ni uwuhe mpaye nk'ikibaye kigoryi noneho walayi nanjye najya ngo nkwibarize iyo muri kwiga ku ishuri mwiga utuntu turi generale Gregory Kayibanda yayoboye ku ngoma ya kangahe uko murabyiga mu bintu byose urangiza kaminuza igihumbi cyenda magana cyenda mirongo inani na gatandatu magana cyenda mirongo inani na gatandatu icyo gihe yari yarapfuye